Cedric noneho abonye ko ibintu biri kumucanga, ahisemo kuba yabwiza Alice uwo ari we n'icyo ari cyo. Ese ko tubona Alice abyakiriye nkaho bimutunguye cyane cyane, uratekereza ko noneho Gihoza ukuntu yasuzuguye Cedric, Gihoza ukuntu yafashe Cedric, uratekereza we naza kuba yabyumva arabyakira ute? Gihoza turabizi ko yasuzuguye Cedric ku rwego rwo hejuru. Gihoza turabizi ko yagenda agafata Cedric nk'umuntu w'umwanda uri aho ngaho utazi n'ikintu cyo gukora. Turabizi ko Gihozo ari umuntu wa mbere wasuzuguye Cedric byadanje. Ese we naza kumva ko Cedric noneho ari umukire, atari umukene nk'uko yabitekerezaga, arabyakira ute? Ese Dani we naza kumva ko Cedric, umukozi wawe mu rugo wirirwaga uri kubamesera, abatekera, ko ibiki n'ibiki, ko ari umukire, ari we boss wabo ku kazi, baraza kubyakira ute? Guys, nkwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri Mukiga Empire cyangwa se hano kuri Venke Empire, icyo tugusaba ni ukuba dutera inkunga. Icyo tugusaba ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi kuri filimi yacu Umukire mu Miliyoneri. Icyo tugusaba ni uko wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose bya filimi yacu Umukire mu Miliyoneri. Kandi ntiwibagirwe kuba watanga ibitekerezo ngo tubwire nawe ukuntu wakire filimi yacu Umukire mu Miliyoneri. Uri kubona ko ibintu bitangiye kuba byajya mu buryo noneho, kuba Cedric afashe umwanzuro wo kuba yabwiza ukuri abantu bose, afashe umwanzuro muzima. Kuba Cedric afashe gahunda yo kuba yabwiza ukuri buri muntu wese, afashe icyemezo kizima. Arabizi ko n'ubundi byose byo yakoraga n'ubundi ntabwo yari kuburamo ibintu bigenda bimucanga gake gake, ntabwo ari kuburamo abantu bagenda bamuca intege ku kintu cyose ari kugenda akora. Ariko kuri ino nshuro ahise afata umwanzuro wo kuba yavuga ukuri kose kose kubijya mbere, akavuga uwo ari we, ntabyo kwirirwa none aca ku ruhande. Ese yahisemo neza kuba afashe umwanzuro wo kuba yabwiza ukuri bose, akababwiza ukuri ko ari umukire, atari umukene nk'uko bari basanzwe bamuzi? Zafashe umwanzuro mwiza. Ese uratekereza kuba Cedric avugisha ukuri noneho biraza kuba byatuma urukundo rwe rukomera? Kuba Cedric avugisha ukuri, uratekereza ko noneho biratuma Alice we nawe urukundo rwabo noneho rukomera? Kandi tuzi ko ibigusha n'ubundi tutari kubura umuntu. Shafi aragiye, kandi turabizi ko yari amuzengereje bya danger. None uwaje noneho ntabwo tuzi ko Cedric none nawe arapfa kuba yamucika. Haje uw'isezerano ry'ababyeyi, kandi turabizi ko byanga byakunda uyu mugabo kugira ngo uzamucike wamuhemukiye. Nawe twamaze kubona ko ari sababu, twamaze kubona ko uyu mugabo nawe nta mikino afite kuri Alice. Ese Cedric urabona iyi ntambara azakomeza kuyirwana akazageza ryari? Uratekereza ko Cedric iyi ntambara azayirwana akayishobora? Ko tubona iyi ntambara iri kumurusha imbaraga, uratekereza ko Cedric azakora iki? Ko tubona ino ntambara Cedric akomeje kuba yarwana igenda imurusha imbaraga gake gake, nubwo afite amafaranga, ariko abantu bari guhura nabo barimo guhanganira Alice turi kubona ko bamurusha ubugome n'uburakari bwinshi. Ese wowe utekereza ko Cedric na Alice urukundo rwabo ruzakomera? Utekereza ko Cedric na Alice urukundo rwabo ruzakomeza mu gihe uyu mugabo ngo ni Shalom ahari? Icyo tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Icyo tugusaba ni ukuba watubwira nawe ukuntu wakiriye kuba Cedric noneho yafashe icyemezo kizima cyo kuba yabwiza ukuri Alice atabiciye ku ruhande. Ese ahisemo neza kuba yabwiza ukuri kose Alice kwazi, ntiyirirwe aca ku ruhande ngo abe yamubeshye ibiki n'ibiki? Ahisemo neza Cedric bwa nyuma na nyuma noneho ukuri ahise agushyira hanze, aho komeza kuba mu kinyoma, komeza kuba mu buzima bubi, kandi azi neza ko n'ubuzima byanga byakunda igihe kizagera bikaba byamubyarira ibindi bindi, dore ko na Shafi nawe yari atangiye kuba yamugendaho ngo abe yamwicisha, dore ko n'ubundi n'uyu mugabo ngo ni Shalom nawe tutazi ikimuhatse, tutazi imico ye, tutazi ikintu ashoboye, tutazi ikintu yakora mu gihe cyose amenyeje ko Cedric akundana na Alice. Kuba Cedric yabivuga akivira hano hantu sibyo byiza? Kuba Cedric yavugisha ukuri agahita avana akigira ahandi hantu mu kazi ke, muri kampani ye, sibyo byiza n'ubundi? Dore ko na hano n'ubundi ibintu byari kuhabonera ni ukuba yahura n'imyaku zikomeye cyane, kuba yahura n'ibibazo byo kuba bamugirira nabi buri kanya. Guys, kandi. Nongeye kuba naguha ikaze wageze hano kuri Venki Empire bwa mbere. Icyo nkusaba ni ukureba nimba wakanze kuri buto ya subscribe byonyine bihagije kugira ngo nawe ube wagira uruhare rukomeye mu buzima bwanjye. Rero niba wifuza kuba watanga ubufasha kuri iyi channel, ndagusaba kugira ngo ube wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo nawe winjire mu banyamuryango bagize Venki Empire. Kandi murabizi ko mbakunda, murabizi ko muri abantu b'agaciro, murabizi ko muri abantu b'intwari mu bikorwa byose muri gutegura umunsi ku munsi hano kuri Venki Empire. Murabizi ko ari mwebwe tuba turimo gukorera. Rero namwe niba mutwemereye, mubanze mwareba nimba mwakanze kuri buto ya subscribe muri mutarikana mwe mwayikanda kugira ngo tujyane mu biganiro byose bya filime yacu Mukire mu Miliyoneri, cyangwa se ibindi bikorwa byose bigiye kuza bica hano kuri Venki Empire. Ese ukunda filime yacu Mukire mu Miliyoneri? Ese kuba Cedric nunavugisha ukuri akava mu kinyoma ubyakiriye? Kuba Cedric yitandukanyije no guhora ahohoterwa akaba ashize ukuri hanze ubyakiriye? Ese uko tubona Alice nawe kugira ngo abyakire bikomeje, ko nawe wowe ko byamugora kugira Alice abyakire neza nawe bimugoye, uratekereza ko noneho Dani cyangwa se Gihozo nibamara kuba bakira ko Cedric atari umukene, bo barazi kuba babyakirute? Guys, ntituze kuba twaburana mu kanya karaza, cyangwa se ntituze kuba twaburana kuri episode iraza kuba yasohoka mu mwanya uri imbere. Turabakunda cyane kandi muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Mukire mu Miliyoneri.